Mwiriwe neza muraho. Nishimiye to be your host, as they say. Nagira ngo rero mbahe ikaze aha duhuriye, ngire n'umwanya wo kugira icyo mvuga. Icya mbere nere ku byangombwa batumira hano yaru kugira ngo twifurizanye umwaka mushya muhire tugiye gutangira 2024. Ubu ndabubifurije rero. Ndetse ngira ngo mbashimire uko dushoje uyu mwaka tugiye gusoza w'2023. Wabayemo ibintu byinshi ndetse byinshi kurusha byagenze neza. Byagenze neza kubera impamvu nyinshi, ariko y'ingenzi ni uruhare mwabigizemo. Ndabashimira rero. Muraza gufasha musemurire abo twatumiye bari hano batumva Ikinyarwanda, ababegereye mugerageze mufashe mubasemurire, ariko mubasemurire ibyo mvuze ntimuvuge. Ntimushyiremo umunyu, ntimushyiremo cyangwa ntihagire ibyo cyangwa se urusenda, niba ntimushyiremo ibyo ntabuze. Ariko mwese n'abatashoboye kuba bari hano ndabashimira uruhare mwagize mu kuntu tugiye gusoza uyu mwaka ibintu byaragenze neza. Ndetse n'ibitaragenze neza gerageza kubyumva tukabimenya, tukabiha umwanya wabyo, ndetse tukababarirana, kubera ko ibyinshi hari ubwo ibintu bitagenda neza, ariko bitari ubushake buke, hari izindi mpamvu zisanzwe z'abantu. Iteka abantu bakora ibintu byinshi byiza bibaranga, hakabaho ubwo basitara ntibakore ibintu uko byari bikwiriye. Ibyo twababarirana tukabisiga inyuma, tukabisiga muri uyu mwaka. Dushoje, ndetse tukabivanamo n'isomo, ku buryo mu mwaka tugiye gutangira tutasubira amakosa twaba twarakoze kandi tutari tunabigendereye. Bisubiyemo ni ukuvuga ngo ntabwo bikiri ya makosa abantu bakora batabigendereye, yaba ari ikindi kibazo. Rero tubivanamo isomo tugakora neza kurusha ubutaha. Twebwe rero tumaze no kumenyera nk'Abanyarwanda ubumwe, gukorera hamwe, kuzuzanya, niho tuvana imbaraga zo kugira ngo dukore ibintu bizima. Dukomereze aho rero, ndetse turusheho kuba twakuzuzanya, twakorera hamwe, twakongera n'izo mbaraga.
ndetse ushubije amaso inyuma imyaka iragiye ibaye myinshi aho tuvuye mu mateka ya bundi bushya yo kubaka igihugu cy'u Rwanda twahereye hasi cyane kubera amateka yacu twese tuzi sinirwa nyasubiramo twahereye hasi cyane ndakubwira abantu ko twahereye hasi cyane ku buryo nta hasi haharusha twajyaga kujya ahubwo icyavuyemo cyiza ni uko ubu tuzamuka tuva hasi nta kidutangira kugira ngo aho kugira ikidutangira mu kuzamuka tuva hariya hasi twageze habi cyane ntabwo byizana gusa bituruka ku guhitamo amahitamo abanyarwanda tugomba kugira tugomba kugira ubwo bushake tugomba kugira iyo myumvire ituma twakora icyangombwa cyose gishoboka niyo cyaba kigoranye giti abantu baritanga niho bava kwitanga kugira ngo nshimire urubyiruko ruri hano rurimo abashinzwe umutekano ku buryo mwihariko ingabo abapolisi izindi nzego z'umutekano zirara ijoro amanywa bakayirirwa ndetse badahabwa ibingana n'ibyo bari bakwiye kuba babona kubera akazi bakora n'ukuntu kanyemereye ibyo byose bakabikora nta winuba ko azi uko akorera igihugu cye anibuka naho igihugu cyavuye niba haravugiye ko ari uguhitamo abantu bashobora guhitamo ngo reko ariko na mbere hose u Rwanda ntirwari u Rwanda kuki tutamera nka kwa kundi kwaho tuvuye kuko aho tuvuye hari abari bahari nyine bisa nkaho ntacyo byari bibatwaye wenda niko bari bahisemo namwe mwahitamo ariko guhitamo kwarabaye niyo mpamvu turi hano impamvu dutandukanye komeza gushaka gutandukana n'abagize ayo mateka ya mbere yubetse u Rwanda karushyiraho rwari icyo gihe muri uyu mwanya rero navuga hari indirimbo avuga ngo ntabwo ndi buririmbe ntabwo ijwi ryanjye ari ryiza ndavuga amagambo gusa hanyuma abazi kuririmba muririmba ndavugaga ngo ibyiza by'u Rwanda ndavuga ngo mvuga iki ndeka iki ibyiza by'uru Rwanda ibyiza birahari nabivuze sinabirangiza ndetse uyu mwaka turangije muzi inama zabereye hano zihuza amahanga y'isi yose zibikorwa ibirori ibintu ndetse byose biganisha ku majyambere y'igihugu ndetse birimo n'imyidagaduro mu myidagaduro
habamo byinshi. Kwidagadura abantu bakwiye kwishimira cyangwa se kugira ubuzima bushimishije. Kwidagadura rero ubuzima bushimishije ni n'ubuzima bushingira ku bikorwa abantu baba bibuka kugira ngo igihugu gikomeze gutera imbere. Ndetse n'ubu turaza kugira umwanya wabyo, ngira ngo nuko byateguwe, turaza kugira umwanya wo kwidagadura, sibyo? Kandi tujya twumvikana ko iyo tugiye gukora ibintu tubikorana ubushake, tukabinoza, nababwira ikireba. Ariko mbere yo gusoza, reka mvuge ngo no muri uko kwidagadura twishimira ibyiza, ariko tunidagadura tutibagirwa ibibi byabaye cyangwa bishobora kuba. Ubwo rero mu bitekerezo haba harimo ibyo byombi, wishimira ibyiza ndetse urishima witegura n'ibishobora kudusubiza inyuma kugira ngo bitaba. Nk'iyo wumvise abantu barahari kandi bamwe, ariko mu banyarwanda ni bake, bikuririzwa n'abandi, kuvuga ngo umuntu arategura we imigambi ye guhungabanya umutekano w'u Rwanda, ni ugutera u Rwanda akarushwanyaguza. Icyo tutazi ni ikizi. Aho ho gushwanyagurika twarahageze, turahazi, ahubwo bizaba kubatekereza kugira gutyo. Ibyo byaravuzwe, hanyuma hari abaje kumbwira ngo ariko buriya ngo ntubyiteho, ngo buriya ngo ni ukugira ngo iki? Koresha kugirira nabi u Rwanda kugira ngo ibintu bikugendere neza wowe. Namwe rero niba mutari mutuzi, twe ntabwo tuzategura kugira nabi umuntu uwo ari we wese. Ariko ntushobora no kuza kunyigisha ngo uriya wavugaga biriya ntabwo ari byo yavugaga. We ntabwo ari wowe yavugaga, yavugaga. Kuri njye rero ngomba kwitegura kugeza igihe nzabonera ibimenyetso ko atari byo yavugaga. Ikindi narababwiye ngo erega mumenye kuri twebwe ntacyo tutabonye, nta gishobora kutubaho kiri hanyuma y'icyatubayeho.
ubwo rero ushaka kudukiriraho cyangwa kudukoresha kugira ngo agere ku ibyo biramureba, ndetse rimwe na rimwe abantu benshi bagashyigikirwa n'uko ngo bo ubundi nawe yakubyemera ibyo bambwira, nawe yakubyemera kuza kumbwira ngo buriya arabeshya nta kizaba, nawe yakubyemera niba twari mu isi. Iyo si yahozeho kera, ubundi ibintu byajyaga kuba bibi, isi igahaguruka kamagana umuntu ugira nabi, isigaho ntibibi. Ubwo nyine ni ukuvuga ko icyo gihe u Rwanda rwavuga ngo isi izadutabara cyangwa izabyumva, izahagarika ushaka kugira nabi. Ariko muri 1994 ntabwo byabaye, nta bahagurutse ngo bavuge ngo ibi byo kuba. Mu isi turimo ubu ngubu uyu munsi, ntawe ufite icyo akugomba, ndetse baravuga ngo uyu nguyu ariko turamushakaho iki, afite iki yaduha. The world of today, kambivuge mu English, the world of today, we are used to being told that, people have interest. It's no longer facts, it's no longer evidence, it's no longer whether it is right or wrong, it is interest. So if somebody has interest in the one threatening me, more interest in that than me, then you know you are on your own. So Rwanda has been on its own. We have tested it, we know it. So we're not scared, not threatened by the possibility that at one time we will be on our own again. So we should always be prepared. And we are used to working on the worst case scenario, where at any other time we might be on our own. And when we are left to be on our own, we will own up and we will survive even better than last time. Birenze n'iby'ubushize. Reka no kubashyira muri politike nyinshi, ariko nagira ngo nabyo nk'uko dusanzwe duhurira kuri byinshi nabyo mbibasangize. Umwaka w'ibihumbi 2024 rero twese uzatubere mwiza. Ibibazo tuzahura nabyo, tuzahangane nabyo, ibyiza dukorera kugeraho, tuzakora ibishoboka byose tubigereho. Ariko nari mfite ubwo butumwa bubiri, bumwe kuri twe abanyarwanda, ubundi ku bandi batari abanyarwanda bari muri cya gice navugaga. Iyo hari ibibi badushyira iruhande, katwibagirwa,
iyo hari ibyiza ariko si bose, hari benshi babyumva dukorana ndetse badufasha kugera kuri ibyo byiza, ibyo ntabwo nabyibagirwa. Ariko kubaho kwacu nta wundi tugukesha, duhera kuri twebwe. After boring you with all this stuff, I want you to be happy tonight. You can dance your something off. All right? Have a good evening.